Yes, ni uyu munsi mu myidagaduro kuri Papa Buzima TV. Ni wa mwanya tukugezaho ibiba bivugwa mu myidagaduro kuri uyu munsi. Kora subscribe dukomeze kubana gatanu kuri gatanu ubisangize abandi uraduhaye inkunga ikomeye. Ukimara gukora subscribe ujye ahantu hari akazogera ugakande ujye uboneza inkuru zacu uko tuzishyizeho kandi uwo mwanya. Nk'ayo mafoto meza ubona dutangiza cyangwa dusoresha. Ubaye ukeneye kimwe n'ibyo bikoresho ubonaho wahamagariza nimero zanditseho bakaguha igikoresho cyiza kandi kijyanye n'igihe ku mafaranga make ashoboka. Reka tugaruke mu bivugwa mu myidagaduro itandukanye ndetse n'ibyamamare bitandukanye. Uyu yitwa DJ Payfo ni umu DJ tuzi naho iwacu mu Rwanda, akaba agiye kumigisinga avangavanga imiziki muri festivale hariya mu gihugu cya German mu Budage. Akaba azaba ariyo agenda avangavanga imiziki akora ibintu by'umuriro cyane ku itariki 19 z'ukwezi gutaha. Tugiye mu gihugu cy'abaturanyi cya Tanzania, uyu turamuzi cyane yitwa Zuch, yagiye akorana n'abahanzi benshi batandukanye, azajya gutaramira muri Amerika ku itariki 19 z'ukwezi gutaha kwa 11 mwaka 2022. Akazaba akora ibitaramo bitandukanye ari n'umuriro cyane agenda abagaragariza indirimbo ze ndetse n'abakunzi be bagenda bishimira ibyo bitaramo ndetse banishima cyane mu ndirimbo zagenda abaririmbira zitandukanye. Rihanna nyuma y'imyaka 6 n'andirimbo akora n'andirimbo ashyira hanze yamaze gutangaza ko Kuyu WAGATANU agiye gushyira indirimbo ye hanze abantu bayitega. Ni indirimbo agiye gushyira hanze nyuma yuko agiye avugwaho ibintu byinshi bitandukanye, kubyibuha, kubyara, ibintu byinshi. Akaba yatangaje ko agiye gushyira indirimbo hanze kandi agaruka mu muziki we neza muri rusange. Kubu rero Kanye West cyangwa ye yamaze gukurwa ku rutonde rw'ababiliyoneri n'abakire rich man ku isi, akaba yamaze gukurwaho kurwo rutonde. Kanye West inandaro y'ibyo byose bivugwa ko yahagaritse amasezerano n'uruganda rwa Adidas bimuviramo guhita akurwa ku rutonde rw'abakire bakomeye ku isi. Nibyo byavugwaga mu myidagaduro nuko twareshyaga nubwo atari ibirambuye, ibindi byose birambuye. Mwajya mujya handi ku bitekerezo ku nama cyangwa inyunganizi mukatubaza icyo mwifuza cyangwa mukaduha ibitekerezo byanyu cyangwa inyunganizi. Nibyo agaciro kuri twe. Nge nitwa Binshuti Jacques Ensache Papa Buzima. Reka ngushimire wohora udukurikira mu biganiro tugukorera. Naho ubutaha Imana ikomeze kundindira. Hasta la vista.